Ariko sha bro, urabakubita urabona cyane. Papa, njyewe barambeshye. Ariko yari fond de tennis. Ubwo siyo ni ingumi, mwana wanjye, cyangwa ni ikinono cy'inzovu yagukandagije? Papa, iyi ngumi mukubise, uyikubise no mu mugongo w'inzovu yahita ikenyuka. Biracyari ingumi cyangwa bari kurwana mutera knockout? Ariko papa, njyewe bano bana nibo banyiyenzaho. Reba nk'iki ngiki, urebe nk'iki ngiki, biri kubyuka bimbwira ngo morope, morope, biranduta. Mvuba kibera rwabuze isoni, urarata ubukuranga, ubu nta mukuru w'umuryango n'abajya kure, urubanza rutabera. How are you? Haguruka umwishyure. Tuva mu lumbo, omugenzi yafudde jjo, yafudde takisi ni bolo yeri mu byo abadde mulumi nga muyonjo. Fasha gukwega iyi ngumi kabisa mwereke. Ye haye iriya nguma gukubise imwe ibyimbisha amaso abiri. Haruno, wakorotse, wakorotse, gakoropa umutima wawe wese ucitse amaboko, wowe wakorotse. Haruna, ushaka wakuropa bikiri mu maguru mashya. Ako mwabyara, reka mbabaze, ubundi muratinyuka mukavuga muzi ko ndi mukuru wanyu? Reba nk'iki ngiki kiri kunyura mu murope, ikiri cyamera nk'ubwanwa habe no kubuteganya kuzaza, none mwakorotse. Gakoropa umutima wawe, niko nakubwiye. Wumva ibigambo byose uba uhuraguye, kure buhuriye no gukoropa ubwanwa, aribwo bakoropesha hano ku makaro. Ubundi Haruna, wowe dushingiye ku myaka ufite n'urwego urimo, wagakwiye kujya ukora ibintu byose byo mu rugo. Cya mbere, nta kazi ugira, urimbura mukoro, twebwe turakiga. Ubwo ngubwo ushingira ku kiwanga gukoropa. Eee, ubona biriya bipeti bisigaye mu nzoba, ariko hari igihe nzivanamo nk'ikintu. Papa, papa, ave ndabivuga. Asema natugabanya amagambo niyo usanga bakiri. Yagabanya amagambo gutera uswa, ngiye kumuha ibiti nk'itanu ahaguruka. Uri mu gishako muri kusakuza, ni kwiyumvira amakuru. Akubise umuntu ingumi. Turebe ingumi nkubise. Papa, ngwino hano urebe ibintu Haruna ankoreye. Ase wahejeje mu mwana? Uramutse uhejeje waba witesheje agaciro. Vuba vuba vuba. Ariko sha, igihe baba bahereye mubwesha kure aho ngaho, ubundi bimeze gute? Hano ari nka data rwaje kare ruganza dushima bisa n'ibiki sha? Habaye iki, mwabyara? Haruna niwe uri kudukubita. Ariko sha bro, urabakubita urabona cyane. Papa, njyewe barambeshye. Ariko papa, turetse kubeshya Haruna, mubibeshyera mu biki? Ariko yari fond de tennis. Ubwo siyo ni ingumi, mwana wanjye, cyangwa ni ikinono cy'inzovu yagukandagije? Papa, iyi ngumi mukubise, uyikubise no mu mugongo w'inzovu yahita ikenyuka. Biracyari ingumi cyangwa bari kurwana mutera knockout? Uru rugo rero, reka mbabwire, ntabwo nshaka ko muzaruhindura Ukraine n'Uburusiya. Muzi icyo bita umuryango wa OTAN n'urwego rwo gutabara. Umva, namwe guhora mbakiza rugo, mubanze mushakire wa mukandara, ariko mbagire inama, namwe nimwishyire hamwe mujye mwitabara na OTAN. Murumva, mwabyara? Ariko papa, njyewe bano bana nibo banyiyenzaho. Reba nk'iki ngiki, urebe nk'iki ngiki, biri kubyuka bimbwira ngo morope, morope, biranduta. Mvuba kibera rwabuze isoni, urarata ubukuranga, ubu nta mukuru w'umuryango n'abajya kure, urubanza rutabera. How are you? Haguruka umwishyure. Ah papa, ibyana nibyo ugiye kunsuzuguza ngo kinyishyure? Tuva mu lumbo, omugenzi yafudde jjo, yafudde takisi ni bolo yeri mu byo abadde mulumi nga muyonjo ow'effujjo, nga tugenda ffenna okufata mu Kongo. Mara wanaka hata unazimika, unawaka, unazimika, unawaka. Papa, mukubita we yaneye nanjye se. Cyane rwose, ijisho rihorwa irindi. Fasha gukwega iyi ngumi kabisa mwereke. Yesu we, iriya nguma gukubise imwe ibyimbisha amaso abiri. Abiri yonyine se kuri ugutwi kubyimye? Ubwo nanjye ndamwicara ku rindi jisho. Ingeso bakubwiye umubite habyimbere. Iyi ngumi mukubise bayita teguje. Ubundi wagize n'amahirwe, iyo nyikubise umuntu yatabyimbye n'umugongo, mba mbaze ko iyi ngumi yanjye yapfubye. Noneho ayo mahirwe yagize, uri kunyiriza. Tirapfubye n'umugongo bugubanye cyangwa se ubuguru bukabanza bukavaho. Yego peti, ubundi nanjye ngo muzayinyigishe, ubundi ngo bayita teguye. Ni tegujo. Ndabizi muranyaga, kanigendere. Ubundi mwabana mwe, kubarera bizangora mukiri na batoya. Nukabansigira buri wese yari afite ikiziriko cye. Namuzirikaga ku giti kimwe, undi nkamuzirika ku kindi kugira ngo mutandukane. Ntabwo nzababasha, ntabwo nzababasha. Ariko ubundi kera twebwe tukiri batoya twubahaga ababyeyi, nta mwana warwanaga n'undi. Ariko mwebwe ubu se ko mukibasha byibura kurya kabiri ku munsi, umunsi byananiranye ntabwo muzatemana? Ariko ubundi reka mbabwire, gute abana bavukana mutumvikana si ikibazo gikomeye? Na kera na kare mbibona karubuni zizabe imbwa zibonanye ikizibwegetse. Mwabana mwe, ntabwo muzisazira. Nzaba mbatega amaso, reka nigere kwiruhukira. Turi kucumva. Reka shawari. Shaurike, Shauri keza, Uzutiri keza, uri keza, shauri keza, urutiri keza. Ariko sha madana, iyi ni studio, mupfukame hasi. Ase uduhoye iki? Ngiye kuryama. My lord. Nimbyuka kandi wowe mugipfukamye kugira ngo ace agasuzuguro mu rugo rwanjye. Wowe n'urw'abagabo, wowe uzahura n'ibindi, ariko ikize ni igiki wowe nacyo? Uranyanga ariko nzabaho. May God not allow them, make them kill me. How many times will they tell you before you know that Nigeria is not for you? Aha kuko kubyara ni ukugendesha. Zana iryo tabi hano. Ariko shahu Aruno, kuba uje hano utambwiye ukaza kuri iki kinyomoro, ubu uzi ko njye narishaka. Ye viye nawe mu itabi, umuntu w'umubyeyi mu itabi. Reka Igenewe abana se? Kandi nari narabiketse. Buri munsi hari inyuma y'idirishya nabasangaga ubupapuro bw'amafegi, nkibaza umuntu bagiye kubutari ngo njye nyanywera ahangaha, kumbi yari wowe. Nabikeka kandi nkareba ukuntu izo mungire ukajya kunsasira icyumba, kumbe ugiye kunsaka itabi. Niriyo ryari riri yari atatu none hasigaye abiri. Ariko viye ntukabeshye, njye itabi ryari rinyweye. Itabi ryanditse iyi mase isobanura iki? Mango. Ariko viye none se kuri tuwe n'ubundi yari iryanjye. Face vo Aravuze ngo itabi si iry'abato. Turi kucumva. Itabi ririca, rirangiza, ritera kanseri, umuvuduko w'amaraso n'ikimenyimenyi niryo ryishe nyoko rikuramo inda. Ko natavuye musa aho kibera igihuyi nini, ubwo si wabona urimo ukuraje kandi wanduze na barumuna bawe mwese. Ndabakorera ubugenzuzi. Shaviye n'abanza wigenzura. My lord. Saza ufite uruhara n'imvi anywa amafegi. Jesus. Ngo musaza, ibaze ko na nyogokuru wawe arinywa kandi imvi zaramaze kuba uruyenzi. Aswa njyewe ahubwo si ubu narimwe. Kera nabaga udupaki tune, none kimwe cya kabiri muri twe usigaye urisaka shaka ukaryinywera. Ariko papa, ariko sibajya gukoropa hariya hantu kereka na afurika yanjye ahangaha, kandi kiza barumuna bawe ngo bazi ko ryamye. Chokola era. Erega vi Iki se wowe? May God not allow them, make them kill me. uzi vi arambaye. Vya biki niko sha ubundi mfana iki n'abagore kuvugwaguzwa, upfana iki n'abagore? Ariko njyewe nta kintu mvuze. Ese viye watubabariye? Ngaho nimwicara. Ukomeza nawe uvuga ibyo wari uri kutubwira. Ibyo bintu uri kutubwira kuri papa ni ibiki? Nakomeza batera izo story. Ese Aruno kubaye ni ibiki? Ibyo bintu yahoze avuga ngo Kevinga waduhakora ni ibiki? Ibyo bintu ni ibiki viye? Yahoze avuga ngo byo kubayabaya. Kubaya ni ibiki? Gusa utubwire ma. Noneho nkunda ukuntu ahita yigira umwana mwiza. Viye nakubwiye. Turetse kubaya nanjye kwibuza ko vyasi koga ngende no kubanga mu bisho. Koga no kubaya ibyo bintu. Koga no kubaya birahura. Bivuge. Twisigaye ujya kugura indaro. Bisigaye bibaye. Bari warabizi. Ntabwo nza ko kubaya ni bikize. Ntabwo kubaya ni ibi. Ariko bana banjye, amatwi murayicariye. Ntabwo babwiye ko nzi koga. Kubaya ni ukoga mu rurimi rw'Igiportugali. Bruno, nibyo watubwiraga? Nibyo nababwiraga, kubaya vyarabibabwiye. Aho koga mu ukwiye. Portugal. Natwe ubwo reka tuze kujyana na nyine tujye kubaya natwe. Hariya mujya kubaya mubaye iki? Tugiye gushaka ibyo. Ubu mugiye kujya mubwira abaturanyi yuko viwanyu azi kubaya. Narabiretse kuzongera koga. Kubera iki? Ushaka kujya Portugal? Sibwo twatunga umuntu w'intangarugero uzi kubaya. Tumwiyorere tuyipanga nabi. Nta kibazo ve niba utabishaka. Ariko wakatwigishije kubaya natwe tukabaya tukumva. Musohoke mumve imbere. He needs some milk. Reka mbaragure mwa bintu. Vi yarabagutishije. Niyo simujya mubona kuntu tuba turi guhangana njye nawe. Nta kintu tuba turi gupfa mwa bintu. Ibi ngibi nibyo bita kubaya. That is a miracle. My lord. Peti, fata bayi. Jean Friend, ndumva n'izi boro zinanuka kabisa. Kira najya kwangiza ibihaha byanjye wallahi. Peti uransuzuguye mwana. Ntabwo kugutsa ase uzi kuba uyobewe ko niyandikishije nzatanga ibice byanjye niba none ubu bazankuremo ibihaha byarapfuye. Peti uransuzuguye atakira wowe pani. Uri n'umuhanzi none uvuga ko zahita ziza byandana. Ubatemo kapera za fo. Akiro. Ari bakura voko. None mu karere utangira abafana wirinde gufera. None wowe utukuronda umwotsi umwe uturirimba isi ndabura wumva Ivuru riri kunuka mama. Wewe kuroka mama. Wewe kuroka. Allahu Akbar. Abarangiritse. Yakora cyane no. Ni inama nabagira seri itabi mwari zabica. Iki gipeti ndagaswe. Na vere barashaje none arabaya. Ibyo bita kubaya. Ese biye mu mwishinga nyine ukashaje. Uziki gihakiwe. Cyabaye umuka kandi urabona ukuntu abari soba wakino. Soba ni My lord. Wakino uhagaze mu busirikare. Uhagaze busirikare. Ubundi baravuga ngo inyana igendana inyana ni nyamweru. Ni nyamweru. Urangiye amaraso ya fi. Niyo nakurikije ibintu byo kubaya biturimo twese. Reka mbwire Satani. Reka mbwire nuza we. Reka mbwire. Ngenda kubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho ibaha power. Oh my God. Hey! Nari nabibabwiye sha. Itabi ririca ariko iyo ugiye unywa gake gake kaba gakeneye mu mubiri ariko mutsinzi bashishikarije. Ankurijemo ibiri. Kirasha. Nagira ngo nawe mbiguhemo umurage. How are you? Nyogokuru wawe aracyarimo. Ariko ibyo ntabwo bikuraho akibazo ntabwo nakubwiye ko itabi ryica. Basirika nkatobora. Mu mazi. Turashize no.